Aha. Eh, ubwo rero twagiye muri Rayon Sport ka tujye muri murera Apple isa si bya Apple nibyo kabisa. Abakunzi bayo rwose mushonje muhishiwe. Izo ntwaro zirahari. Abareyo bati turayikizwa n'iki none. Ubwo namwe nyine mwisuganye niyo mpamvu hari umwerero. Naho ni das rero ubo microphone ni yawe. Mutangaza gicyakora nukungana na barutwa bafite two mu ruturusu two mwishyamba. La dupuvunyura yo rwose uko tumeze. Ubwo rero twagiye muri Rayon Sport. Hajya abagore abagabo bagiye kujya muri misi y'abagabo abagore babakorera iki? Barabatekerera wa mugane bagapakira agapasi kavarisi ubwo matici uramubwira urabwira abandi bose muri za tekerere matici jiskara mol muriza gikundiro forever muri iki gitondo rero abagore babagabo hari harimo n'abagabo n'abagore bayobora amafani club Parimora, simbare abagore bayobora amafan club muri Rayon Sport. Oriya Janine se ntari yo yayoboragara. Ubwo nabagabo aracyayiyobora. Ubwo nabagabo rero babyutse bakora ivarizi abagore babo bayobora amafan club bari buje mu mwiherero. Yego. Muri iki gitondo rero abagore nabagabo bayobora amafan club ya Rayon Sport babyutse bakorerwa cyangwa se bategurirwa ibyo bagomba kujyana mu mwiherero. Ubutari warafuze agatiri ninge yabyutse agafura birumvikana dore ko ari no kumpeshye ntago yavuga ngo imvura niza kugwa ngo ntago kari bugume yego nagapira badukoraho n'utundu twose n'iki ni byose babikoraho kugira ngo bitegure kujya mu mwiherero mukanya nyuma ya saa sita imodoka iri buhaguruke I Kigali yerekeza mu majyepfo ijyanye abayobozi b'amafan club berekeje mu mwiherero I Nyanza. Mu mugoroba baragenda bafata ibyumba baruhuke I Nyanza. Nyanza. Yego. Barahaguruka hano ku gicamunsi. Bagende nyine barare I Nyanza mu hoteli runaka bateguriwe. Mu gitondo babyuke bafate cyakura nyine birumvikana bwo ifunguro rya mu gitondo petit déjeuner niko bayita. Hanyuma bajye batangira umwiherero yego ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport bubagezeho ibyo bwateguye hanyuma haze kubaho umwanya nk'uko twabivuze yego cyane cyane nyuma ya saa sita mu masaha saba ngo nyuma yo gufata ifunguro nyine ryo ku munsi w'ejo ubwo urumva mbere ya saa sita barabagejejweho ibyo ubuyobozi bwa Rayon Sport nyine bwateguye hanyuma bajye muri lunch bafate nyine ifunguro rya saa sita yego nyuma ya saa sita rero habeho abateguwe nabwo bagomba gutanga ibitekerezo ntabwo ari ukupfa kuvuga ngo ufate ngo ndahagurutse ngo byari byanyu ngo ndahagurutse ngo nanjye ngo ndavuze ngo nanjye ndavuze hari aho abagomba gupresenta ibitekerezo bagomba kugaragaza bigomba gukorwa muri Rayon Sport byashyirwa imbere n'abafite powerpoint nyine baza kujya imbere na nk'ahesiki presentation hanyuma iyo bitekerezo bitangwe n'ibiki n'ibiki baganire hazaza ha Rayon Sport twakora iki twatanga iki n'iki twagura gute n'iki n'iki byose singiye kubigarukaho abari manganya nyine berekana bije berekana ibiki ibyo kuri manganya nge simbiza nyine babayo utumye umutwunje nta kibazo babiganire bwire bajye kuryama nyine bajye kuryama mu gitondo bazinduke bakora siporo cyo ku cyumweru hanyuma bajye gusura urwibutso urumva bajye mu rukari nibava mu rukari hahembwe abakinnyi bitwaye neza bahabwa igihembo hanyuma nimugoroba bafate imodoka ibagarura I Kigali baze bakomeza umurongo wo kubaka Rayon Sport y'ahazaza nje ugira ngo sindangize nje mutangaza niki witeze muri uyu mwihere nibyo rwose mutangazaje urumva ko gahunda rero ni dasa iduhaye ko yatanga gahunda ya kuzimeze makuru yandariyo ayahe makuru se gahunda rayiduhaye tumwe gahunda ntago tuyizi yo je agenda
Oya ngo genda harya yawe. Agenda. Indi genda. Genda genda. Agenda se na genda. Harimo ikirero mutangasaje. Wowe tubwire rwose tu. Byanje birangire bishorejaho. Nuko nguko binogeje nuko bicoye wambwa ni ko gahondi twabandi. Abare Yohanza uwamwite uwamwiherero. Mwiherero. Umwiherero rwose araho wabonye inyama sha ukabutangiye kugishwa umwite barawiteguye ariko abandi nabo bakavuga bati nta gica twitezemo ikindi wongeraho se karyongo hari ikindi kiriyo cyagufashirega ntukiri mutangazaje bya bya se kajongora wawe wagira ngo nibigice mutangazaje utazi igiswa yirabo izina rye akaba ari mutangazaje ariko ukimuriza swali hawezi kujibu Akine ritsi anajua Leonidas ikinyoma cye arakirangije ariko ni ikinyoma cya gahunda kuri ni ikinyoma cya gahunda uko izagenda ku munsi wejo nari nakubwiye ko Lyon Sport iza gushishimura mu bitekerezo yagiriwe n'inama n'abayiruta urumva igabe igashyira abayiruta abahe Lyon Sport ifite abayiruta inzego zikuriye zikuriye nyine eh izigena ubuyobozi bwa Lyon Sport uko bwagiyeho urumva nakubwiye ko hari intumwa zari zagiye hano ku cicaro urumva kugira ngo bakore inama y'ukuntu Lyon Sport yakabaye yihuza n'abahoze bayiyobora bagirwa inama iyo nama amaze kuyigirwa Barabuga ati ibyo tumaze kuganira hangaha mugomba kujya kubyereka abanyamuryango bemewe nabahe rero ni abayobozi b'amafani club abayobozi b'amafani club mbere yuko bazajya muri uyu mwiherero bari bafite gahunda bahawe n'ubuyobozi bwa Lyon Sport ariyo Lyon Dasi ari mu gutatura ariyo yiyaza sporo gusura urwibutso nibindi bazakuzamba na PowerPoint nabyo bizubahirizwa Urumva ibyo biracyari kuri gahunda nkuko rewo ndasi abikubwi ariko mu nama ntihabura dive tunutuni mu mwiherero mwiherero ntabwo ubura icyo bintu tujemo nyuma ubwo ku cyumweru nibwo tuzaganirwaho oya ku cyumweru nta ku gatandatu ku munsi wo kuryoshya muri Nyanza ntabwo ari kuryoshya ko harimo no gusura urwibutso no kubanza gushyira indabo ku rwibutso urumva ariko sports zo zayikora ryari ku cyumweru zo gwa mu gitondo bavuye muri sports bajye ku rwibutso sibyo bakora ibindi bikorwa nyine byo gusura tuzanire diveri yo kwa gatandatu diveri yaravuga ite diveri harimo sibyo bare yo ko president wa Lyon Sport ko wamaze gutangaza mu magambo yawe urumva ukigera muri Lyon Sport muri raporo waduhaye kuko nago afite aho yatanze raporo amaze kugera muri Lyon Sport bamubaza kuba wuze bayobora umaze kubabona ayahe makosa urumva yafite raporo yatanze ndetse no mu kiganiro twagiranye nawe ku Gihozo Hoteli Guest House yaravuze ati rwose ibyo bavugaga ngo mureyo nta watunga Lyon Sport ari wenyine ku giti cye ngayibyimbe amafaranga sinza aho yaba yakucukura atari ko nta nuwa yibaga abantu barijyaga bakimara ubwo nabibonye urumva icyo gihe nari ndi muri interview nge waruhari urumva ibyo rero bamubwiye ati ko wabikoreye raporo aba bantu kutabunze ngo bagaruke muri Lyon Sport mujye mwicara ku meza muganire ku bibazo bya Lyon Sport bandi babimubaza ababirukanye ababashyize ku ruhande bamubwiye ugenda bakorera iperereza iperereza asashinzwe gukora iperereza none se agiye gusubiza ibibazo tutambaje yavuze ati abantu ntabwo bayibye ibyo Sadate yari yabarese urabizi tujye gusoma itangazo rya Sadate yandikiye umukuru w'igihugu ibaruwa cyangwa turebe irimo byararangiye urumva Lyon Sport hamaze kubona ko aba bantu baritangaga bakitangira Lyon Sport ese harabuzwa n'iki gukomeza bakitanga baramubwira ati rero ugomba kujya kubibwira abanyamuryango twemeje muri stati bakemeza amategeko atuma n'abantu bagaruka iyo muri diveri nuza kuwambera hano ukambwira ngo ntibyageze babiganiraho uzaza umubita ikiboko
n'inkona ahubwo bazagukubita ahubwo nyinshi cyane urumva ikigaragara cyo Lyon Sports aba bagabo bafashe intambwe batumwe intumwa kuri Afande Jean Fidèle perezida wa Lyon Sports baramubwira bati waretse tukaganira uburyo ikipe yacu twajya mu gishimo twese ati natwe turifuza kugira icyo tuyimarira ntabwo umuntu wa utanga miliyoni 10 ku mwaka angana n'umuntu wi utanga mu 300 bya Fan Club bari siyo bitanganya buri Fan Club ariko mbere yuko komeza reka mbaze Leonidas Leonidas wemera ko aba bantu bari kuba bahagarariwe kwaga kugatekereza wigeze kugatanga migambo ubwo yari ara uravuga uti hashobora kujyamo wenda abantu binararibonye naragatanze ariko mwegwe mu murenganya Fidèle oya ntabwo tumurenganya gute yewe uwo nenga n'uwabikoze gutyo n'uwagenye ayo mategeko ariko Fidèle uko yaje abisanga none se muragira ngo abyeje yaje abisanga niyo bitore wabirebaho ngaho yaje abisanga akareka Damaye nkarwa. Ibyo ni Jean Fidèle wabishyizeho. Nyine amategeko bashyizeho ya Fan Club gutora. Ariko reka nkubwire icyo nyine Faustin yarambajije. Na nje ku giti cyanye nkarewe ni Dasi Ndayisa. Urumva wa 300,000 njyewe nkarewe ni Dasi Ndayisa. Uko urwego rwa Lyon Sports rwubakitse nange ntago mbyemera. Rwose ndabihamye. Nawe none ubitanga ibitekerezo. Ariko ati turekerega nabari yabahoze bayiyobora. Nabandi bavuze nabandi bavutse. Bashobora kuba baranakenye nta wame. Hari nabandi bari yowe bavuka bamaze kubona gafaranga. Bagize n'amafaranga nyuma yabari yowe bari akaba yaranabashize. Hari nabazamuriye muri Covid bakabona ari akaba yaranabashizeho. Ariko nange uko mbyemera mu bijyanye n'imiyoborere n'imibereho y'ishyirahamwe cyangwa se ya y'ishyirahamwe reka mbyite gutyo. Y'umuryango utagengwa na leta cyangwa se n'iki ntago abantu bose bangana. Nibyo twanabigaze hari waho no kuva kera muri systeme za z'ibihugu habaho abo twita les nobles cyangwa se bari muri classe yo hejuru hot class hakaba ari moyenne hakaba n'abari hasi ibyo byiciro rero bikwiye kugenwa gutyo ntago abantu bose bangana imbere y'amategeko niho bavuga ko tungana burya nubwo imbere y'Imana nabwo burya nabyo biba ari ukubeshya imbere nabyo nuko ibyo naweze mbwira Faustin ati n'Imana mu rusengero iyo utuye menshi bakwicaza imbere bakwicaza inyuma nabyo burya ni filozofi cyangwa se ni teori ivuga ko imbere y'amategeko tuba tungana umwavoka wa miliyoni oya burya ngo no muri kanje no muri gereza muri gereza gusa muri kanje nyarucari ntabwo angana no arara na ministre agiye gufungwa nagarisha kurara muri chakarafu n'igisambo cy'igitoki kare ntago bararana cyangwa mayibo bafatiye ku mwana cyangwa mayibo bafatiye ku mwana ministre arara kuri matora akagira bamufurira urumva akagira bamwitaho ndetse burya ngo iyo ugiye ufite amafaranga konse waho ngaho hita biringaniza ndetse na droit de l'homme ibimusure baya mu gifuzo zima bwite ni igikire ntago cyarana na yitse yitse narakenye cyane azirandaza atazazimusiga agomba kujya harara yego ubwo rero nanjye muri rusange uretse na Lyon Sports ni zo za Kiyovu n'izindi kipe zose zigomba gutandukanya abantu bakavuga ati uyu nguyu ari mu kiciki n'iki kiniki yadufasha iki n'iki kiniki n'uyu nguyu nyine ne ho umupira wacu wapfiriye duhora tuvuga aho ndabyibuka nkuriya wa nkunda gutanga urugero kwa makipe yagiye abamo amatitani ukajya kubona ukabona zizi wa urizizi uriya w'umuyovu niwe wifashijwe ngo kujya gutuka generali wa Kiyovu perezida wa Kiyovu bakamukoresha nk'iturufu yo kujya gutuka umuyobozi ntago hari abandi bakabaye bavuga bati wowe runaka niwe kuvuga ngo rwarutabura ngo ajye gukuraho Fidèle umukuyeho gute hari abantu runaka bakabicara muri bo ba Fidèle bakabaye bavuga bati rero Fidèle twabibonye hari intege nke bigaragara ha nawe akabibona kandi kuko bakamukorera analyse hagarirwa rutabura kuri kuko analyse Fidèle oya ntibiba urumva umuyobozi wa Fan Club udashobora gutanga muri Fan Club 100,000 ngo nuko ari president wayo akorera analyse Fidèle muri rusange nshubije ikibazo cya Faustin yambajije ibi bintu nyine biri muri Lyon Sports si Fidèle wabishyizeho ni no mu yandi makipe ariko yabikemura nawe arashaka imiyoborere ya Lyon Sports y'imbere ntabwo yabikemura kubera iki si uyoboye Lyon Sports umuryango wa Lyon Sports uyoboye nande uyobowe na RGB niyo yakubwiye ati twayishyiriyeho imiyoborere myiza
ariko se wa mugani ko cyatasaba RGB ati ndabona ibintu byaracyabatse aba bantu ndabakeneye burya naba bamuvunye nubwo bavuga bashaka kuzamo nabo umuntu yabanenga ibi byose rega nibo babiteje bate batabiteze se kugira ngo RGB nyine ijye kuzamo suko bari bananiwe kwikemurira ibibazo cyane uvunyine wazanye Sadat none se sibyo ibibazo biravuka oya Deni yego koko kugaruka nanjye ndabishyigikiye kubona n'abakaraka inshuro bacanye na Sadat bamugira ati watwari ikipe kaje usubiza akanga ariko abantu babagabo bananiwe kwikemurira ibibazo n'abiteye urabizi ko ajyana abantu kuri muhazi sibyo akabapfurika amategeko bakayasinya bakajya kwa noteri yazanye noteri urumva nyine agashaka gushimuta ikipe umva icyo mvuga ye nakubwiye ngo abo bamuvunye nyine bazanye Sadat Lyon Sport yabo yabananiye kuko Sadat ashobora yabananiye yaje afite amafaranga none urumva muri afite amafaranga wese aravuga nkuko nawe wakanguraga kuvuga ngo retired naza nabonye amafaranga bamwegeye ako rero apfa kuba afite amafaranga se nyine ako nakajagari nyine bo biteye bari bamaze Lyon Sport gese ikipe y'imigabane uguramo ngo bari bamaze ari imigabane bari kureba imigabane yazanye bari bamaze gukena ntago bakiriye none bamuzanye bate yari afite imyota y'ubuyobozi umuntu iyo afite inyota y'ubuyobozi ubona afite ishagaga umuhuyobozi uko rero ukamurebera hirya uko rero ntabwo ariko Lyon Sport yagakwiye cyangwa se ikipe yagakwiye niko yabaga ariko ubungubu amategeko yarahindutse niba bavuga bati twebwe turashoboye bakaba hari ikintu bakwiriye kubaka kigenderwaho runaka ese umuntu kugira ngo abe perezida yagakwiye kuba amaze igihe kingana gute muri ikipe ya Lyon Sport ese yaba yaratanze ibingana bite ese umunyamuryango akwiriye kuba afite ibimeze gute na gute na gute na gute nubwo Fred yavuze ati sisteme ya kera iriya sisteme ya kera nayo irapfuye cyane yasaga no werekana ko ngo sisteme ya kera iruta iy'ubu ngubu nayo yari ipfuye cyane sisteme ifite ibihanga byinshi byinshi cyane nubwo yatwaraga ibikombe ariko ibihanga byari birimo rwose noneho rero nge nkavuga nti niba Federi amaze kubaka iki kintu kitwa Lyon Sport bavuga bati nibuze hari stabilite imaze kuzamo yego abo bose nibicare banoza amategeko akwiriye ya nyayo akwiriye kugenga Lyon Sport yatuma inagira hazaza hazima bazamo gute rero Leonida ni Jean Fidèle uzabegera cyangwa nibo umuntu yasaba gutera ya mbere bakamwegera kuko numva ko kantu karahari na Jean Fidèle wenda niyo wumvise introduction yacu muri ubwo ni muri press conference yakoze aravuga ati muba shaka kutugirira nabi harimo abahoze mu buyobozi bwa Lyon Sport mvuko mbibona yego bari abantu bahoze muri Lyon Sport bakwiriye kwegera urwego rwabirukanye bakarubwira ati mwaka kandi rwarabatumije uretse se ndacyakomeza nawe umwanya urawumvite rwose turi kubisesengura neza niba baranarwegereye bakarubwira bati rero urwego mwatwirukanye mwatujijije akajagari turakemera ukabanza ukakemera tumaze kubona koko ibyo mwifuzaga by'imiyoborere myiza mwifuzaga muri Lyon Sport byaje natwe rero turumva nyuma yo kubona ko iyo miyoborere mwayubatse ariko dufite inyota nta bikombe byaje muri iyo miyoborere myiza imiyoborere myiza ishobora kuba ihari ariko igikombe ntikiboneka icyo turacyemeranya twebwe turashaka gufatanya n'iyo miyoborere myiza tukazana ubushake n'ishyaka byo kureba uburyo kitwabona ibikombe muri iyo miyoborere myiza mwubatse sibyo mwubatse turemera ko twagize akajagari mu bihe byacu bituma munaza mu miyoborere yacu murabivugurura mudushyiriraho imiyoborere ariko mwadushyire wende imiyoborere itari kubona ibikombe twe turashaka gufatanya n'iyo miyoborere myiza tugashakisha ibikombe nge ndumva ari uko nguko byaza nabyo kuvuga ngo uraje ngo urashaka gukuraho ubuyobozi buriho ngo urashaka guhangana nabwo ngo urerekana ko bwagize intege nke ntacyo byabagezaho biri bufatwa muri kontekste y'uko bashaka kugarura ka kajagari ka kera ni bagenda muri uwo mujyi mutangazaje wowe urabona bagaruka gute aba bagabo rero ni dasa aravuga ati nibo bateri ya mbere babanze bemere ariko mutangazaje unagendeye ku mvugo ubumvise muri umwe muri bo kuri Fred bisa naho atanemera iyi sisteme rwose ubiri aravuga ati badukize ku ruhande kugira ngo harebwe iyi sisteme ati namwe mwarabyiboneye we ni nko kuvuga ati urebye nta binini byagezwe ko mutangazaje urabyumva ute Fred kuvuga ko sisteme ya ferinze kuvuga ko sisteme ya ferinze ni uburenganzira bwe kandi biragaragara ko uretse igikombe cy'amahoro batwaye mu myaka iyo ine nta kindi kintu kigaragaza ko bazatwara wenda ikindi sibyo noneho aba bagabo sibyo nubwo nabo wenda bari barashyizwe ku ruhande ariko imyaka ine iyo sisteme igiyeho
igaragaza ko uretse umusaruro w'igikombe kimwe sibyo yego cy'amahoro nacyo hakindi igikombe cya shampiyona kandi abantu bakeneye ibyishimo iyi ni ikipe ya Rwanda isaba ibyishimo urumva kandi hari abantu hanze aha bavuye mu ekipe wenda batasubira no mu miyoborere turi bereko badajya no mu miyoborere ariko wakwegera bakazana mikoro muri yo kuzana mikoro rero Leonidas arabizi ko cyasha cyabasizwe wowe urastikinga ku cyo kuvuga ko yabashaka yabegera kukazi kibashije Leonidas wavuga ati urumva niba bateri ya mbere nge navuze nti ntago bateri imbere bajya bateri ya mbere bajya kureba Fidel kuko bameze nk'abahanganye Leonidas ntagaruguhangana rwego bakarubwira bati twebwe mwaratwirukanye kuko na Fred yarabyivugiye ko ngo babirukanye nyine baba mwaratwirukanye mutunenga ibi nibi bibi nibi bibi mwubaka bino na bino na bino na bino ariko ibyo mwubatse birabura ibikombe none ko dushaka kuza ngo dufatanye nibyo mwubatse turebe ko nibikombe byabo sinjya nkunda gutanga ingero ariko ngiye gutanga urugero naguha nakubaza rwarakabije niwe washatse kugaruka mu Rwanda cyangwa Rwanda rwagiye kumushikariza kwerekana ko rwose yagaruka bagakorana ari byo biratandukanye none se siko byagenze ni yari yahunze se yagiye yari yahanganye n'abantu oya oya yashishikarijwe gutaha niko bigenda nawe ngukira ngo niko nabandi na reyo yajya kubashikariza nabandi bari mu mashyamba bashishikarizwa gutaha yego icyo na urugero ntacyo rutwaye n'icyo rutwaye cyo mvuga nyine mpamvu mvuga uko urwo rugero rutajyanye none se bari mu gihugu yashishikarijwe ariko nawe yabonaga ko ntacyo barwandira baratsinze none se nabandi niko bimeze baratsi n'ubundi bari mu kubutuma inumwe ubwo ati vaje tukaganira tukareba uko twagaruka ingufu zabo zirakenewe zirakenewe oya rega nange ri kuvuga ko zikenewe ariko hanyuma rero Leonida kuki se we wowe twashaka kwatera zinambwe kwari we accessinga uyo RGB cyangwa atari we wabasaba abagaruye ni wajya no kuba defend uburyo abagaruye kandi RGB yaramaze kwerekana ko ari abanyabibazo oya Leonida abagaruye ni wajya ku defend uburyo abagaruye ntabwo yabagarura kandi RGB yarerekanye ko ari abanyabibazo noneho nebazagaruka bazabaye ibicibwa ku isi wowe wavuze ngo urwego ntibari mu gihugu si wowe wavuze ngo urwego kandi nakubwiye ko rwabaganije kujya bagomba kwihuza wavuze ngo urwego rukuriye Lyon Sport urwo rwego niyo mpamvu nanjye nakubwiye nti rwirukanye bariya abantu ngo hari icyo rubazize bariya abantu rero bagomba kujya kuri niba bashaka neza ya Lyon Sport bajye kureba rwa rwego barubwira bati rero mwaratwirukanye kandi twebwe turashaka kugaruka kandi rwarabahuje nabikubwiye nibyo ntazi ibyo simbizi kubona kutazi rero njye nakubwiye iby'umwiherero uko uteye bariya abantu nta jambo bafite muri Lyon Sport hanyuma mutangazaje umuntu akibaza baramutse bagarutse byaba bisobanuye iki ku matora ari mu kwezi kwa cumi Jean Fidel wemera ko yakomeza akayobora ikipe agakorana n'aba ndewe Jean Fidel simuhakanye ko akomeza kuyobora ikipe urumva kandi nabo bemera ko Jean Fidel umuhaye kuyobora umutungo neza w'ikipe yawujera sibyo mu mama raporo amaraporo urumva ni comptable oya nyine oya we niba uhereje miliyoni 10 mu murongo mwiza n'umurongo mwinshi ikipe ku ivite ibarizwa kuba hari umuntu ushaka gushyiraho zikorwa eh n'umuyobozi nyine hari umuntu ushaka gushyiraho wakanda kanyeri wakoreza miliyoni 10 ntabwo raporo ikuntu yakoresheje sibo babandi bakera se nyine nje nanjye nakubwiye Jean Fidel barabyemera ko na Prosper mwicaranye aho mwakwicaranaho se yabwiye ati Jean Fidel amafaranga nanjye namuhaga yakoraga icyo igomba gukora bitandukanye n'abandi nawe buryo bajya wowe barabahanganyura byibuka bahuriye ahantu nuko ngo ntago bashaka ubuyobozi icyo bashaka bo barashaka kuza bo barashaka kuza nabo bakaba participer muri equipe nje narenze ko bashaka ubutegetsi zikareka abo bantu rero Fidel nawe yiteguye kubakira ureze kubakira ni ugomba kujya kubaganiriza ngo ati muze twicare twubake ikintu cyacu cyitwa Lyon Sport tujye mugira ijambo uvuge ati muvunye match iratsinzwe muvunye avuze ati nanze prime ariko uzi ko atayitanga njye narenze ko bashaka ubutegetsi rikareka ntashaka kuzamo gusa uwitwa ntuza bivuze ngo cyaravuze ati ndiye ninaniwe ariko ntabwo naburi cyanjye natangamo siko yavuze ntati nabisabwe muvunye nikakubwira abo bandi babonamo bafitemo ingufu baza bakazamura ikipe babikora niba yatange bajyana amafaranga bajyana amafaranga utabashishikarije none se mutangaza ndacyakubaza kandi baramutse baje hari garanti ku mwaka utaye igikombe gishobora gutwara cyaboneka
ijya cyamfaga yego cyangwa cyaboneka cyabura bakinyise reka mugire na arukubaza ati vuga ngo cyaboneka birashoboka ko cyaboneka buryo haba mu nzira mbi haba mu nziza barabimenyereye barabimenyereze mu myaka 40 ingahe aperi atwaye ariko batwayemo inzira mbi mu myaka 30 babuze bingahe tubibare kose hori mvugo igikombe gishatswe mu nzira mbi haba mu nzira mbi haba mu nzira nziza igikombe cyaranirwa igikombe kibonetse mu nzira mbi urakemera nicyo wifuriza Rayon Sports none se sadate yireze ibi ndakubaza igikombe gitwawe mu nzira mbi igikombe cyose nakidaserebrwa ndakubaza nicyo wifuza oya igikombe iragikene uko yagitwara mu nzira zose oya kirakene aho ni umugwa mu mutima aha igikombe ashobora gutwara mu nzira mbi akaba yabene none se uvuga ni kwati atwaye cy'amahoro ah ko yatwaye cy'amahoro cede nubivuza se ko yatwaye cy'amahoro mu nzira mbi oya ntanzira wagiserebrwa ariko igikombe ko wagitwara kose ni igikombe ntabwo ari mu nzira mbi kuko yabihaniwe byagenze bite kunyagwa byani wenyine none se bazayihana waya igikombe yitwa none se inare inare yiteye yageze kunare bite kunare byageze bite ni manza kandi yaruburanye yarutsinze se yarutsinze inare yageze ijya gukina yararutsinze aha ibireke yari yahagaritse abakinyi bayo ngo nibajye gukina abandi bayo nubaca inyuma barabatwara sibyo nabwo ari nka bya bindi banza tubaze tugaruke tuvuge wenda tuvuge mu nzira mbi nge mvuga ni nk'iki gikombe wenda tuvuga tuti hari abantu bafunzwe muri APR icyo gikombe bayagitwaye mu nzira mbi kuko bakoze none se kwabafashe batarakora icyaha babafashe mu nzira mbi ariko Rayon Sports niba yaraburanye n'intare uferwa figacu rubanza ikerekana ko Rayon Sports ariyo nyine nyakuri ubwo tubifata dutyo yasezeye ite yige igenda agenze ite kugira ngo bagaruye ibane kuyigarura bayigaruye nyine bata abayigaruye nyine bayigaruye bata simbanyanga oya nuko babo singufu zindi zazindi zazanye president wa Rayon Sports suzamugaruye muye bivugisha ukuri zazanye president wa Rayon suzagaruye Rayon Sports icyo nkomozaho nyine urashaka kuzana mu bintu byabuze icyagaruye Rayon Sports nkuko nakubwiraga cyagaruwa n'aba bagabo icyo gihe Ferwafa yari yamaze kurangiza ibya Rayon Sports ariko ingufu zagaruye Rayon Sports zikajya kwicaza ku meza nizo zanakicaza bari abagabo zikabagaruza kandi ntabwo byari mu nzira nziza aho nanjye nicyo bari abagabo nibajye muri rwagogo barubwire bati bose naratwirukanye yabagiriyeyo ninde yabagiriye kare wakeneye cyane arabakeneye sake bakeneye aha ntabwo abakeneye oya nibaza baziza bazaza bakunze bari kare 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 abakeneye ariko kujya wajye kubaha kwa hose aha none ndacyabaza Leonidas uyu mwiherero rero ubwo tumaze kureba impande zose uyu mwiherero ubirebye hari icyo uzamarira Rayon Sports uyu mwiherero eh uzabafasha uzagira ikimarira gikomeye cyane abantu bagiye kwinenga bakavuga ati dukore ibi wahinyura umwiherero koko iningira kamaro cyane ahubwo yaba nandi makipe yawukoraga kavuga ati twaguye aha tugomba gukosora ibi nibi kugira ngo umwaka utaha uzagende neza aba ugiyemo se hari ubushobozi bw'amafaranga bari bu wowe myoza mutangaza aha nakababara mutangaza wowe witeze miki ni nkuru imbabaje nta kibazo Leonidas aravuga ati umwiherero Leonidas aravuga ati umwiherero reka tugacemo hari kinini gikomeye kizavamo ati imbabaje tuyicishamo gakeye oya tubibitse tubanze dusoze ntacyo bitwaye nawe wiza na santima jo bundi engineer se yaravuze ati ugiye kuyobora ikipe uzana amaranga mutima nawe ikiganiro se nyine ubwo niwe ubabayishyira nko kuri stati wenda tumwihanganisha ariko ntihari ibibazo nakubazaga ni uyu mwiherero wowe witeze miki ni umwiherero abayoreyo bakwiye kugenda bagiye gukora gacaca nziza sibyo atari gacaca igiye gusingiza urumva kuko gacaca nimugenda mugiye gusingiza ubuyobozi mukemera ibyo bubahaye nimucarengingane ngo buri mwese atange igitekerezo cyerekana cyatuma Rayon Sports igaruka ku murongo yahatanira igikombe Rayon Sports ikomeye sibyo atari ibintu byo kuri cano buri umwana uko ati wowe uri muri ibi n'ibi sibyo atari ibyaye ajyana n'ibitekerezo by'abantu urumva mujyana ibitekerezo bihuriza kuri Rayon Sports ihatanira igikombe imyaka ine turayirangije yari yo guhandoringa ibibazo urumva pose imyaka ine irarangiye yari yo guhandoringa abagiyemo bafite ubushobozi bwo gucalenjinga nicyo kibazo nyine urasaba ngo hagurwe umukinnyi wa miliyoni 50 utanatanga imwe none rero hakintu rero twatubwira ati dore amafaranga dufite ni make turi make uwaka challenge ni wa wundi uvuga uti vita yanjye ndahita nshyira hahe nyine niyo mpamvu nababwiye ngo bagende bubake ikipe yatuma na babandi bayafite
bakwinjira muri equipe erega ubundi igisubizo ni kimwe ni kimwe n'ibyo duhora tubigarukaho amakipe ibyo kuvuga ngo urwego ngo rushyiraho aba bantu cyangwa rugena imiyoborere nibareke aba amashyirahamwe cyangwa siyo amakipe niyo tuba tuvuga yihitiremo imiyoborere ibabereye njye niko mbibona ndabona ibyo kuvuga ngo bari gutegura bya bindi Deni yavuga ngo bari gutegura ngo umuntu ngo wakagote ngo w'inyamagabe cyangwa ngo umuntu ngo azava muri Amerika ibyo nibyo nyine bituma nyine niyo rwase niyo mpamvu rwase leta zigira ishira mu makipe abantu baramutse bihitiyemo umuyobozi ubabereye bakacagagurana mu matora yabo hanyuma bakaburana mu bintu byabo mwimerere w'ikipe kagumaho icyo nge ntekereza ko ari cyo cyaba kizima kuruta ibindi byose kuko burya rero ni dasi urugo uko waruvutsemo ubuze ukuntu musanga mukemura ibibazo byanyu by'interine ariko ushatse kuzana abandi bashaka kukujerera urugo harimo ibibazo nyine nibyo rero ni dasi yavuze nibo babyiteje babijyana aho bitagakwiye kujya nabyo murabo bamuvunye mujye mubanenga ariko naga rwose niwe wandikiye umukuru w'igihugu muvunye wandikiye umukuru w'igihugu wazajya umunenga kandi inshuti yawe wazanye uwo muntu none se ko yaje ari uvuga ko ari umureyo yagiye kujya kuregera umukuru w'igihugu iyo yicara bagacoca agacaca yawe muvunye yamukuye he ntiyaryohewe n'amafaranga ya ureze umuntu afite igifurumba wareka kutamwakira ujya guhubagurika se nyine icyo kintu cyawe ukiraga umuntu uzakica kandi ari wowe ubureho ni dasi abantu tumunyamerika bati umwe ngo wareho ni dasi urumva oya twibukiranye neza dasi burya amakosa niba warayakoze ujye uyemera ahubwo uvuge uti nayakosora nte none se kashaka kuyakosora bajya kumuvanaho baratangiye ngo yewe ngo buryango ni twebwe ngo twari abanyamuryango kandi ni wowe wamushyizeho niba umuntu mwari mwaramushyizeho wowe muvunyi wowe Fredy wowe Prosperi wowe runaka n'abandi n'abandi benshi cyane mwari muziranye muri Rayon Sports ubuze kutirukana bazanye Juvenal muri Kiyovu kandi baramushyizeho kandi wamuzanye ari aperi ntago ari aperi kandi ari wowe none se aperi yamutangiye umusanzu w'umunyamuryango wowe wavuze ngo ni wowe na Etora yasa n'umunyamuryango wa Kiyovu oya se wavuze ngo ni wowe na Etora amajwi arahari oya se yabiye kugira ngo niwe wamuzanye twe twamuburaga nawe tugasangiye tuvuga ati wagiye ukayobora Kiyovu abayovu bihagararaho baravuga ati ibi bintu ntibishoboka ariko kubw'imbaraga zawe ni na aperi nyine wowe na aperi n'izindi nzego zifashe RGB n'ibindi n'iki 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 wagiye kugura abanyamuryango bacyovu ngo bamwemere kumutora burya ntacyo utakora njyewe se nk'uko mwatumiye muvunyi mu birori na ba Fredy bakaza rwose bakishima ukabona ari aba aperi n'ibindi byose byakorwa ariko si njyewe wabikoze nyine reka na ziriya mpuhwe nazo abantu bazitekerezeho impuhwe ntizituma ikipe ikomera kugira ngo tugire umuhe uvuhangana buriya na ba muvunyi bibwira ko ibyo bakoze byo kujya muri biriya birori ngo ari ibintu byiza cyane ngo ari ukwerekana ko ngo rwose ngo barakaye n'iki ariko biriya utanenga nshuti yawe se yagiye mu nama mu birori bya polisi biriya barebye ba nyabo ko ari inshuti yawe yagiye mu birori bya polisi kutayinenga sadate none se byo mbishime umuntu wese wagiye mu birori by'umukeba kandi bahatanye ariko yari yatumiwe uriya kariya nakane ubukwe umuntu yatumiwemo wakwangujyayo ntabwo Florentino Perez yajya gutaha cyangwa muri Real Madrid yajya gutaha ibirori bamutumiye Barcelona yahaze ejo bundi ntabwo wagwaye convention Barcelona yari yatwaye igikombe niba yahaye convention Barcelona barayihaye convention ijya kuri Twitter yabo kajya ku birori ukajya mu birori ntibabuzwa n'iki si abavandimwe ubu se ntibahuriye mu nama gasogiye yirukanye abakinnyi batabane